afite umukunzi none icyuki cyamujyanye. Nyiramana Shantari yamutwariye umugabo. Ubwo yari afite umugabo babana mu rugo bamujyanye. Umugabo runaka umugore we bamutwaye. Yes, muza tubamarize rero. Uretse ko twamamaza no kugasobanuye. Baraseka. Agasobanuye karanga na miliyoni 9 z'abanyarwanda. Reka nongere kuguha ikaze wowe ukurikiye TBT Rwanda, nizera kumeze neza kandi niba wumva utamerewe neza ejo nabwo no munsi bishobora kugenda neza. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Juliet Mutambo. Umeze neza? Meze popo. Urumva umeze neza? Kubwagakorwa kari kamaze kuba ubungu urumva umeze neza cyangwa umutima urumva utari hamwe? Ayameze neza cyane. Okay, rero twizera ko ukomeje kudukurikirana, ubaye utarakora subscribe ukande kuri subscribe, nurangiza niwumva nanone umutima uguhatiriza gukanda no kunzogera, why not? Yeah, ariko hari ikintu mba ndimo ndibaza, ibiganiro byose twakoze ko twavugaga ko twamamaza, nabuze n'umuntu narabuze ko nazoya no kubivuga. Ahera okay, namwe ndashaka kwamamaza kuri TBT, twamuze tuba dushake n'ahandi tubamamariza. Niba ufite company runaka ubujya wibaza ngo ninde wanyamamari, wenda kuri TBT twatekereje ko twagwendana nubwo tutanaguhenda. Wenda natekereje wenda ko dufite n'aba followers baki. Okay, fine. Turagushakira ahandi. Ariko tubikugiremo. Nibyo nabyo koko bitananiye. Ni henshi gumana ntabwo twamamaza hose. Aha igitagaza ko cyose ushaka mu Rwanda ndakikugezaho. Noneho si no kukikugezaho, hari n'ukuntu umuntu afite ibikorwa byashaka ko wamama nyine aba ari wo buba brand wacyo, like yeah, ubona iyi suri kugire ku gipankari cyamamaza. Yes, muza tubamarize rero. Uretse ko twamamaza no kugasobanuye. Baraseka. Agasobanuye karanga na miliyoni 9 z'abanyarwanda. Nageze kujya kuzigabanya. Ejo ndari kiganiro nabonye cya Sabe agerageje kuzigabanya ariko kuzigabanya. Yes, kandi wegenda mumaze ugasobanuye mu bishaka kandi urumva ukuntu wakigirayo no kubuna zero nakugiramo biratandukanye. Ibintu mwihaye aho ushaka hose kwamamaza mu Rwanda, we twanje tubwira uti ndashaka kwamamaza aha tubikugiremo kandi ku biciro byiza. Okay, igireyo noneho igireyo ube baguca sawa nyine. Anyway, karagaciyemo kandi twizera kuri buze kubitekerezaho. Nk'ibisanzwe rero Juliet, hari ibintu dukunda kumva muri societe, ukajya kumva ngo kanaka shiriwe bamutwaye. Claire yari afite umukunzi none icyuki cyamujyanye. Nyiramana Shantari yamutwariye umugabo. Ubwo yari afite umugabo babana mu rugo bamujyanye. Umugabo runaka umugore we bamutwaye. Umugabo wundi yaramuraruye. Ibyo bintu question mark twibaza koko bibaho. Wowe dukurikiye wemera ko bibaho? Wemera ko umuntu atwara umugabo? Umuntu bagutwarira umugabo bagutwarire fiance bagutware tenzi baze nta gahunda yari afite umukobwa ze tu amukarangira akanyobwa ngo bi amutware from nowhere. Bari umuntu byibusha gatabaye ati nuko banye batarabatwara. Ndetse wenda tukiri aho ngaho tutararenga aho ngaho, wowe urabyemera ko umugabo wawe bashaka kumutwara? Umugabo percentage mbyemeraho ni gakeya, ariko urabyemera yuko yagenda yanshi inyuma byagenda gutana gute, ariko yababigizemo uruhare ko mbwira ngo kugira bavuga umukobwa yashingijeho baraza nk'urugero nk'umugabo wawe wowe nta n'uruhare wabigizemo, wakoze buri kimwe cyose gishoboka, inshingano z'umugore wazujuje. Umukobwa Claire nditanga urugero, ntabwo undi muntu kubifata nabi, nkaza tutanaziranye ye umugabo wawe bitewe n'utugambo wenda na experience mfite mu gutwara abagabo mwese mu gutanga keya nkaba namujyana. Urabyemera? Cyakoze akambwire Claire uruhande rumwe ndabyemera kuko ari abakobwa. Claire i Kigali ifite abakobwa bafite gahunda yo gutwara abagabo b'abandi. Ku ruhande rumwe ko tari runini, nemera ko ari igihe umukobwa ashobora
Yesu we kuguhagurukira ashaka kuguhagurukira akagufataho imyanzuro ku buryo akugwisha mu makosa ku mugabo ku mugabo ariko njyewe nanone nemera yuko ashaka kumugwisha mu makosa wenda bakaryamana ariko kuvuga ngo baramutwaye burundu we wenda ashobora ariko uretse yuko nanone umuntu wagiye rimwe none ibaze hari abakobwa bazi gukaranga kre uretse ko nyine akanyobwa urumva ako bazi gukaranga akanyobwa akavuga ati akabigira nka misiyo akavuga turiya mugabo wamutamu bakamutwara byange bikunde nk'uwo ngo kugira ngo azamucike ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko bya bintu ntasobanukirwa neza by'abagabo za mbaraga zawe nke ngo ziba hepfo hariya noneho ukagira ibyago oh my god akaba kurusha ubwiza njye hari umugore twigeze kumva ari kuvuga ngo njye umugabo wanjye mufashe yanciye inyuma n'umugore ngo mwiza kundenza ngo nakicecekere mwe nuko ataragufata akagenda karakwica urariruka nta nubwo uhita utekereza ikindi kintu cyatumye guca inyuma nta kindi nase undi waba waragiye gushaka atabareba abakobwa baza kwavuka buri munsi buri munsi haba havutse ibyuki abo ubwo byaranakaze ubu ngubu bose bavuka abana beza gusa bafite uduhuka gati none inkanyarije n'ifite imyaka ingahe njye ikintu nemera kre ari abakobwa pe nisubiyeho njye ntabwo nabitindaho gurukira gusa ntabwo ugiye ubona nyine ntabwo nabitindaho kuvuga ngo umuntu baramujyana baramutwara utuje uriya uri mu mandazi bakamujyana kandi njyewe kamwe mu rugero gutya nifite akabata gukunda nanone neza umuntu batwara gutyo se n'inyoni batwara mu cyari nazo igenda yanga none se ubundi umugabo ni iki umugabo yishimira iki umugabo yishimira keya none se mu gihe nsanzwe zimuha none hari uzifite kurenza n'abakobwa sinzi all factors remain constant twahaye ibyo babyitaga gute ni ibintu by'ikidage muri ekonomi bikumva bagikomeze hari abakobwa nyine all factors wamuganiye wa remain constant wenda ku mugore iri kwa ngo amufata neza pe yitwara nk'abagore beza bakamutwara nk'abagore beza gute nuzi ubugira ngo umugabo wamugani yagenda ari uko none ndavuga mu rugo impamvu uvuze ngo factors zibe constant twe kuvuga ngo mu rugo mu gihe mufitanye ibibazo wenda agira nk'umugabo umukunda mwitaho mukundanye nta kibazo kahari runaka none uwo udafite none se muri ibintu byose you guys have to need exactly hanyuma so ngo wasaza afite ibintu byose kuri we rero bya bindi bita buhumyi by'abagabo ako konyine karamukorora nimba siwe wibye by'akanyobwa nyine ngendemera ko ashaka kumukura bakaryamana sibyo icyo utemera ni kuvuga ngo aramutwaye burundu ego ko bakanashakana aho bagahana divorce ngenda bizi nkuru yabayeho ariko uwo muntu wamutwaye suzi nka kuno umugabo mu rugo biba bimeze neza ariko afite ka gaco ko kureba nyine abakobwa ariko mu rugo nk'uko babivuze man agera mu rugo chérie chouchou mami bébé ariko umva ariko ukuntu byaje kurangira kugira ngo bagere kuri divorce yahuye n'umukobwa nk'abo bondi twavugaga sinzi nimba bakora n'ibivuye mu kimanuka bagakora n'iby'ejuru n'iby'esi ariko byarangiye nyine uwo mugabo yavuze ko impamvu yatandukanye n'umugore we ngo hari ibintu uwo mukobwa wundi yamukoreraga birenze mu buriri ariko kundeba urujisho ni birenze keruna yaba mu buriri yaba mu rugo urugero tumenye noneho mutubwire y'abakobwa mutubwire twege abadamu ibintu mukora tudakora tubimenye noneho dukureho uwo muco abahe bakobwa bakorera abandi navugaga batubwira oya yabukoraga iki cyako tugagura oya ntago mbizi gusa yego exactly kandi mu rugo babanye neza ati njye ngurongera nakundaga ariko I ended up
none se kwita falling in love with that gagal ariko habaho n'indara mpamvu no nubwo razikoze nuzuba neza ariko abakobwa benshi baba bafite intuza yewe kandi byakurikiraho n'ahantu bari batuye iyo karitsiye umukobwa mu Gatsata ndakwiyama ibyo bibaye birazi muri karitsiye yarotwe na papa cyangwa birazi dutukire iwacu wa mwana w'umukobwa basaba uburozi bwinshi especially ku bagore bashaka gutwara abagabo ntabyo narinzi burya nturanye nabyo ntabyo narinzi oya cyo koza wenda hatajemo iby'imiti sibyo kuvuga ngo ikintu umugabo wanjye bamutwara none cyose no kumutwara aha nyuma yo kumutwara wakoze iki nyuma yo kumutwara ninde wo kubreminga who is to blame umugabo wawe aha none kuvuga ko ari abagore bari sharp ubizi neza you can blame the girl kuko the girl situziranye kandi Jude yari gukora igishoboka cyose nkuko mukora ari mubwiye ngo the lady yamukoreye ngo ibintu birenze ku mugore we nemera ko umugabo wabaye intwari yaza akabyigisha umugore we you see wabona abigasa naho wenda tukabyita nk'urugendo shuri yararimo to get experience na blaming umugabo 100% ariko bitandukanye no mu Rwanda umugore yamenye ngo bavu bamenye ibanga reka mbweke no kutarashaka umuntu iyo afite umugabo uwo mvuga wawe ari inzirakarengane yarahuritse abakobwa baramuzengereje ahubwo aribo niyo mpamvu utagira ngo uriye ku gasunga wanjye uburiya byanze bikunze n'iriya nshinzi yamwishirijeho ukaza ugapfura imisatsi ukagira gute niyo mpamvu abagore benshi azavuga ngo ndakwereka si n'abagore gusa uzagare n'abagabo avuga ati ngize umugabo mfatira ku mugore wanjye ati namwica undi twavugana nyuma nyine ni ukwera n'umukunda igihe cyose wowe wumva ko Jo wenda sinzi wowe percentage ubishyiraho kuba umugabo yatwarwa n'undi mugore akenshi wowe wemera ko bituruka kuri inde cyane umugabo cyangwa kuri umukobwa wundi sha sinzi byarahindutse ubu ntabwo nabwo ngo biterwa ikinyejana cyaricuritse hano hari ubwana bw'umukobwa 16 umeze nka gasabye kuri tari bibonera umugabo w'abanditsi naho uyu mugabo twaganiriye akambwira ati njyewe aho ndeba umugabo wanjye ndamukunda pe ariko kumuca inyuma byarananiye kubireka ese kubera iki ambwira ati mbabwiye mutane tubizanye kuri mwana w'abacana njye ndisohokera ntego no mu mukobwa nk'umugabo bose bwinjeho urumva unkoza aha unkoze he ntabigenzanye bikarangira nta kintu nta mafaranga bansabye ariko ntiyatandukana n'umugore w'ubungu yakundira umugore we ariko nyine kumucira byaramunaniye ati none ntibagisaba n'amafaranga we mushyire mu modoka gusa uko ufite imodoka mutembereze umusohokane aho icyo ashaka aryo ashaka ibyo nibyo bigezweho rwose yifotoze mujyana ahantu heza yifotoze habe n'amafaranga yikorera iki kandi we diri uzabuzibona ku buntu nako si ku buntu uba waspending iki se we ntabwo bafite company si umuntu mukipinga company ngiye cyo nari ngiye kukubwira ni uko hari a story nzi yo ku mucuti wanjye nk'uko nari nkubajije ngo wemera ko akenshi bituruka kuri indi we the guy niwe yatangiye kumwaproachinga gake kandi afite umugore uri kumva gake ariko umugore we urumva nawe yatangiye kubakeka kuko zibo yari abazi bombi yaba umugore amuzi n'umukobwa yari amuzi umugore yagutukiye umukobwa n'umugore ndazira iki muri make tuvugisha ukuri uzira ubuzi nta umugabo sinjye namwihamagariye nta kubeshya nanjye kuvuga ngo wacu inyuma nkajya kurenganya iyo mwabikoranye yego nawe ntabwo namurata amashimwe ngo mwambike umudari w'ishimwe wo kwavuga keza ariko wowe niwe twasezeranye my friend twahagaze kuri altari turavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu sinzaguca inyuma sinzakujya ibyo byose urabirahirira none unaniwe kurinda isezerano tujya kubwira ngo urabona intege nke z'abagabo umukobwa ngo niwe wantangiye ngo shiri ngo buriya ngo narihanganye ariko noneho ageze mu gatuza ngo bite uri kugira ngo ubundi abagabo bajya bemera ko aribo batangiye basotora umugabo yari yamufashe
tumubwira uburyo ari umukobwa amubereye ikigusha urumva natangiye ndeba ngo mvuye ku mano ngo ndayirengagize ngo kugeze mu ntege ngo biranga ngo urumva ngo yarunamye gakariza karazamuka akabagore bo ko bifata arega impamvu reka mbwire kare abagore bazi ko nyine turi inzabyo zoroshye amatwi yacu umugabo araza akakubesha ibintu yo ndakubabariye mugabo mwiza atabwira nshinze iraza kumbona byahehe mwowe nawe yamuterese yumvisha buhayi nyine uwo mugore ashobora kublaming wowe kuki wa blaming umukobwa nyine nabikubwiye nakubwiye ko nuko nyine umugabo wawe hajya ngo ari innocent harimo akantu utakumva utari wagerayo nyine wageze iyo ushaka rero umugabo wawe utari kurima mwibaniye ubona ari inzira kare inama ye barakubwira ngo ati yishe umubu batema bari umugabo wanjye ntashobora kwica umubu shwe wa mugani akenshi abagabo bazi no gutanga care iwabo nyine urumva ubwira umugore hari umugore sobanura rwose ndamene hanze hari umugore bajyaga babwira umugabo bamuca inyuma wakibesha kabisa bitiriye gusa nyine si ukumusa n'ingo z'abandi umugabo wanjye aca inyuma kandi ubwo ni umuntu nyine akora akazi ko akunda kugenda umugabo hanze iyo ngiyo uko agiye atwara uzatekawe ushobora umugore n'uyu munsi ntabwo arabyizera you can really dance kandi noneho yesuwe ibihamya n'igihumbi birahari bakanabimwereka ariko nanone abantu bajyana amagambo for real oya kirari igihe ubona umuntu reka bamubwize ukuri uba ubonye umugabanya nshinye mu nshuro imwe ebyiri eshatu enye ubyibonera ntabwo waza ngo ubimbwire nabimubwiye se we ukamubwira ati ntamuha agasopo ati mu gihe se utabona uko umwapurocinga cyangwa ubona atahinduka ntabona uko umwapurocinga gute se kandi n'ubundi namufasha nyine ikibazo ufite ni kimwe hari abantu batahindurwa n'ayo magambo yawe ntabwo waza ngo ubimbwire uzi impamvu se nk'iyo ushobora kuba ati hari igihe biba ngombwa kubwira inshuti yawe ashobora kuzanira indwara waratuje wanze kubimubwira ngo tuzasenya none umusenye umubiri noneho roho urumva njye ariko buriya sinkubeshye nkufashe uca inyuma nta kintu mpanga n'uwo muntu muri kumwe uwo ntabwo muzi ushobora kuba wamubesherega kuri n'umusore excuse me cyane ko batacyambara nako niyo umutako niyo noneho abakobwa basigaye kugira ngo bambaye impeta kubi really ahubwo uramenye uzajya ubwayisige inde n'umushaka narigiye kukubaza ninde nzabyara n'umushaka abakobwa kubona wambaye impeta nyine gasigara ka tourist attraction of course ni ukuvuga ngo abasore baswe nta mafaranga bagira urumva rero iyo abonye umugabo ati none uyu ni utazanteza ibibazo uyu nguyu niwe uzantera inda kuyikuramo agahita biva abyumva vuba urumva uyu nguyu niwe utazanteza ibibazo byinshi nambona n'undi mutipe kuko nawe arabizi ko yubatse tugahuzwa na deal akampa amafaranga ibindi ntabwo bimureba ariko umusore ngasajya mu stress ndagukunda ejo tene iya boyfriend exactly bikorere njyewe nta kintu mu madini ubu ngubu rero hagezweho abagabo bubatse ibibazo ze by'iki n'ibyari bitabayeho ariko kwisi wese ko abantu dukomeza ibintu wayashaka tekinoloji yarabyoroheje yaramaze nyine bigenda bikura bitewe na tekinoloji ariko uko bikura niyo uri umuntu utekereza nawe ni gukura ubyitwaramo ariko banamutwaye ariko se aho ni ku bagabo n'abagore bajya babajyana ari we bakamujyana completely noneho umugore wagiye ko rimwe hanze nyine icyo mvuga urumva twavuga ko umugabo bamutwara bakanamujyana burundu uzi ko umugore bamujyana niwe n'umugabo baramujyana basi agakomeza inshingano n'abana urumva umugore ahura n'agasore kamaringaringa kakamutwara roho kamutwara umutima n'umubiri karangiza kakamutegeka gukora divorce n'umugabo babana yarangiza akamwiyenzaho paka bakayikora bakagabara imitungo yose bafite agashyira waki ka gasore kugira ngo bemererwe abagore batwarwaho twega dutwarwa hari no gutekereza na gakeya ufite abana warabyaye
agasore gakora yuko nyine kamaze iminsi kari mu myitozo n'abasuje abantu bose babwe imyitozo zayizera kamaze iminsi nyine tu bari muri siporo gafite imbaraga umugabo we ari bize mu kazi ari gushaka icyamutunga icyatunga bombi urumva ariko ntekereza ko umugabo n'uyu atanagenda gutyo akajya asahura nubwo batatandukanye none akoreshereza ko kuri level y'abagore ho biri hasi cyane biri ku rugero rukeya ntucyabahe mama mu Rwanda mama uzubi mama biri hanze aho erega gutwarwa ntabwo ari ukuvuga ngo asenye completely ndetse ko bajya bavuga ngo umugore waciye umugabo n'ubundi teje aba yasenye nyine mu mutwe ntabacyubaha umugabo ntacyo ntaki urumuri ukabona nyine ntabwo nzi se usigaye ubamo kuko jewe hari ingero se kibabawe wenda sinzi ko naziguha ngo uzumve ariko se ntabwo ziba mu bakodesheje inzu y'intoza bakajya yo gupfuburirwamo bafashe udusore dushyira mu nzu bakodesha apartment abagore bafite abagabo cyane ko si buri mu biki ntabyo nzi pe muri Kigali bakodesheje inzu bashyiramo abasore babaha buri kintu cyane abasore batandukanye yari groupe nk'ibema mu bigaye bikora koperative ariko isi irarangiye biragenda bya gukodesha apartment bishyiramo abasore ni ukuvuga ngo bigiye nyine tu bikagera bikanywa bakabikorera massage bagateka cyane bakabuza ibirenge ako umuhungu wawe ntasanzwe uri ku rugore uri rwose umwana wawe imagine izina ry'Imana kwicira akabyara undi kandi kuba bya bintu tuba tuvuga by'ubunebwe banze gukora abona nyine amafaranga asuva akusekere tuvuge wenda umuntu wagushyize mu nzu nziza ya part my friend ahantu udashobora utarakigondera niba bakora meza ngayo urumva nta kazi ugira baraguhemba ku kwezi wenda yarakugeneye nka magana hano uko aje uko aje umuturashida nk'uko uzi abakobwa baturashida abagabo byashida abagabo twajya ngo ni imana akamuturashida ntabuze 50 amusigiye ntabuze angahe yajya kuza nibwo gazishira ibintu nk'ibyo mu muceri banza abana yigurishije kuko aba yibanda of course kandi agomba gutekera shemizi agafi ako bazi guteka bari abasore cyane nabeza cyane babasore niba mwe mudukurikiye niba abasore mubona mugatikira ya musore mwiza ubona wow ufite figa mwiza most of them ntabwo ari all of them please atajya unyumva ntabwo ari bose ariko most ni bene abo ngabo urumva je rero icyo nemera kuvuga ngo umuntu baramutwara ariko akenshi bagizemo uruhare ni ntama bajyana kubaga njye ntabwo nabihamya ngo ababigizemo uruhare kuko nzi abo batwara umukobwa ariwe wakoze sisi wabivuze none umwiyamye washaka kujya no kwipolisi ukajya kumurega ko arimo aragustoke oya jewe niba bajya n'abana biyenzaho mujye mumamagara abagabo mugerageza guhura n'ibigusha nimero ya Juliet rawasi mushatse nababwira n'umubare uhetse sawa nyine muvuge nuvuga ubwo isigaye arabari yakire nari oya irimo 8 ibyo kuvuga na 07 ibyo kuvuga ngo batwara abagabo okay barabatwara ariko inshuro nyinshi ona akumuntu waba udashashije ubu tuvuge abagore no kuvuga abagore barabatwara yego ariko nabo ababigize mu ntu no kugira ngo ubundi yaboneye ubundi umuntu amuboneye umwanya iteguye ko ikintu cyose gishoboka nimba we kare ushobora kubonera umuntu umwanya mukishara isaha imwe isaha yose muri kumwe nta business mupanga ntacyo ubuzi ko uwo muntu yubatse urabizi neza menya ko nyine biri mu bya niwe wabyiteye kugira ngo bikubeho kuko umuntu utamuhaye umwanya ntabwo abona
uko agushuka cyangwa uko agutwara ariko iyo bavuga gushuka bajya ngo ni nk'uduhinja k'imyaka nk'ibiri bafata tutaramenya no kureba ahubwo no gutandukanya ikibi n'icyiza abagabo wenda barabatwara ariko reka dusoze ikiganiro gusa nk'uruhare yaba ari ku ruhande rw'umugore yaba ari no ku ruhande rw'umugabo n'umugore rega kuba byonyine atangiye gutekereza ko papa kanaka arenze umugabo wawe ibyo biba bihagije kuba wabigizemo uruhare ikindi kandi nimba ufashe umugabo wawe yaguca inyuma cyangwa umugore wawe wihangana n'abo bari kumwe ko bari kumwe ntabwo umuzi ntuzi n'ibyo yamubwiye kugira ngo babe bari kumwe ubona yambwiye ko rwose ari imfubyi nta n'umugore yigeze nta n'iki akaza aje kumuhoza abagabo benshi niko bavuga jo ahinongeye story ashaka kugatema nta n'umwe ubwo sindagerageza no gutera kandi afite abana nk'abandi mu rugo ubwo rero ugira ngo nshaka kugusura kwita kora shaka whatever hotel iri nziza garafite nyine facts ahubwo bakobwa mudukurikira katubagira inama umuntu mukundana niyanga kujyana ahantu ibyo byibaza hatese uje ukareba kwa pazo ukambwati akabaja mu zintu bakora papa no kubatizanya amageto wisibye abapapa noneho bubatse ntabwo uzi ibintu bakora babasore baba batarashatse inshuti zawe niho bajya ambwiye ati aha ni iwanjye cyane rwose wabikozeho gana bisera yatishijemo gato turabivuze atavuga ati oya niko bigenza umuntu yashutse kurangiza umva ntabwo yabuye bati cyane gusa ibyo nta nubwo nanabitindaho kuko njye nizi umugabo afite nk'uko bivuze ngo abagore bakodesheje apartment hari apartment akodesha n'umugore atazi yo kubeshya murana ajya avuga ngo yagiye muri mission icyumweru aho ngaho n'umwana mwana gore twaragoye vuga abagabo nashe gusanga bafite mwana mbajya vuga abagore bafite ubwenge n'akabagabo bafite ubwenge bwo gucabiranya ntazi basigaye barabwize sinzi ukuntu byagenze abagabo bagira ubwenge bw'iki ko bagira ubugoryi kugavura sagavura ngahe ese umuntu agavura urugo rwe tubyihorere nuseke umuntu agavura urugo rwe n'ubundi ari urugo rwawe okay reka kuyagavura urayakoresha iki urahaha ibiza mu rugo ayo ugavura urayakoresha iki n'ubundi n'ukongera ugahaha ibiza mu rugo ni ukureba sizashida turi buvugeho zo gutura abagabo murakoze ariko nibizi ko baragukaya ngo n'umugabo kujya barantwaye barandabiye nanjye umuntu wahaye nabyo biratsetsa ngapfa mugabo wa murarura batewe ubu hari umuntu utuje vuga ati ariko ibikorwa bijya bivuga iki kigore n'iki gikobwa hari bavuga ngo unigwa ataragaramye unigwa agaramye utaranigwa agaramye amenya ko ijuru riri hafi sawa agira ngo ijuru riri hafi tibiti